Uwerugingo ni chuma jizao. Yeah, yeah. Uringumuka mumeka. Yeah, yeah. Ufanari pepe. Wahishuri winzo sisanje. Kumunu mnye shuri nganji. Kwiga ka secondaire. Kwiga icyo gihe ku myaka yacu dufite indirimbo. Ngabwo ari ibintu birenze. Iyo niyo ndirimbo ya mbere nakoze. Ntabwo nari mfite amafaranga. Home nago babyumvaga. Urumva. Ariko uwo mujama kubera ko yankundaga cyane. Aravuga ati nari binjye amafaranga nza kwishyura studio. Ariko tugende dukore indirimbo irangire. This guy, she's a romantic. This guy, she's a romantic. She loves most in the zego kwa ma. Hey, yes, in the zego kwa ma. She gonna make me pray. She gonna make me crazy no kuri. She gonna make me crazy de petito. She gonna make me crazy. Yeah. Niyo big stage ya mbere nari mbonye mu buzima. Kubyakira byarangoye nanjye kumva ko ari nje Bryce uri mura performing imbere y'abantu barenga 10,000. Aramahirwe yigeze ugira so wende yo kuvugana n'umwe muri bari abahanzi bari bari hariye. Ah ntago biba byoroshye. Umuntu twe turi kumwe muri Vestel ni Bushari. Bushari abari hari umuhungu yifunze. Afite abahungu hafi aho ngaho muri hafi. Kumwinjira ni ibintu bitashoboka. Sha no kumva ati salama bro agahita yirebe. Cyangwa kubwira ati fresh bro mutakitori. Ni ibintu babigoye kabisa. Ubundi se nyiri EAP promos. Ini? Nyiri EAP, nyiri East African Promoters. Yamutumije. Head, ubi headings. Ntago ndamumenya. That's it, real kabisa. Na guzi bubu. Bubu na, Mushyoma Joseph na kumwe. Ni Mushyoma. They come shimmer because we're living in Rwanda. They call me Black Mamba. They call me Jesus on time. They call me Ase. Mazina menshi cyane bitewe naho ubuzima baba bwaragiye butwerekeza. Uyu munsi rero twagira umugisha wo kwakira umwe mu bahanzi barimo bazamuka neza mu muziki. Turi kugirana ikiganiro tukigaruka kuri we bwite atubwire se ubundi ni muntu ki ni engineer. Urumusoza ese engineer ingayihuzate n'umuziki noneho kandi tuzana kugaruka ku ndirimbo yashyize hanze turakwashyiriye. Ah murakoze cyane brother. Amakuru ya makuru ni meza kabisa. Wagwan musaza. Wallahi no, I'm so happy kabisa to be here. Yeah, I do understand. So reka tugaruke gato ya abantu wende n'ubwa mbere bakubonye kuri kamera z'inyarwanda. Amazina asanzwe yitwa ngo shira nta mu muziki ukoresha yashye. Ah murakoze. Amazina asanzwe nitwa Niyo Muremyi Auguste. Hanyuma amazina nkoresha mu muziki ni Bryce. Bryce hari ukuntu wenda abantu ugiye ngo kumva wenda nk'umuntu agiye kwita nk'izina ahereye ku mazina yiwe. You know like akantu ka Bryce kaje gute. Bryce navuga yuko like ukuntu ryatangiye ryatangiye niga secondaire ntangira kujya mperforminga mu bigo ndavuga ni se bazajya bahamagara kuri stage bahamagara ku guest muri camp to the stage gusetini we avuga ati reka twakira umuhanzi niwe umurebye Augustin aje kuri stage byava mu muhongo avuga ni Justin ngomba gushakaga agasolo gakameze neza. Ntabwo nakundaga melody nkakunda n'umuhanzi bita Bryson Taylor. Avuga ni no najya kuri stage ndi guperforminga kenshi nkakubita indirimbo za Bryson Taylor baza kunyita Bryson Taylor. Ndavuga ni iryo n'izina ry'undi muntu ariko ko ryari izina rye ryarafashe cyane. Ndavuga nuko byagenda kose nabwira izina nagira ute narihisenya ngo nongere nanjye ubundi bushyashya. Ndavuga ni okay reka nshakishe muri dictionary ndebe ko nabona irindi jambo ryaba rihuye n'ijambo Bryson ndebe. Nza kuri searchinga muri dictionary then nza kubona yuko rihari mpita noneho mbona na meaning yaryo. Ndavuga ni okay reka nanjye nkureho irindi zina kuri iri jambo. Nibwo naje kuri kuvanaho bwanerekana ite Bryce. Avuga ni aho gufata Bryson as term nabona reka mfate jeho double e bibe name nuko nabikoze gutyo. Ariko Bryson ubundi rivuga ku ijambo Bryson rivuga umuntu ukora ikintu yitonze cyane cyangwa nko guteka nk'ikintu witonze cyari cyo cyose ibintu nk'ibyo. That's great. Yeah. Bryson rero Bryce you know biza guhinduka Bryce wallahi. Yego I go
wavuze uti nakundaga Bruce Melody ati noneho nkakunda na Bryson Tiller. Why did you like, you know, wumvaga kabisa ukururwa n'ibihangano bya Bruce Melody muri rusange, wenda atari undi muhanzi yaravuga uti ndagize impamvu nakunza abo bahungu bose. Nakundaga mundi nakunze nkunda kuririmba cyane, nakunda none ukuntu barimba live, uburyo barimba live zabo bituma biranye spera cyane. Ntajya mba compare n'abandi nkumva nibo bangoma byatari, nyiri umupeti mutoya ngenda mbikunda gutyo birangira nanjye nisanze narabakunze gutyo. Reka noneho twinjire kuri Bryce, winjiye mu rugendo rw'umuziki noneho kukora mu buryo buri professionnel. Ufite indirimbo nka Wallahi hari indirimbo nyinshi ugiye ufite kandi ubona ko zimeze neza, zagiye zikorwa n'aba producer bari big. Noneho kwinjira muri studio, gufata umwanzuro wo kuvuga ngo tugiye kwinjira muri studio mu indirimbo ya mbere. Bo like nyiga muri Troncome, nyiga muri Troncome nari mu makorali ko mvuka mu itorero ry'abadivantista burya burya uri n'umudiva. Ndi umudivantista musaka. Noneho kwa kubise kwa gatandatu ku isabato cyanavuga ari icya ese se kuririmba cy'Imana n'Imana yaduhaye sayida kujya tutayikoresha ahantu twize kera mu bintu by'amasegonderi habaga umukobwa rwose kabisa yari yaranze. Urabona iyo abantu bajya gusoza hari ukuntu bafata umwanya bakavuga batoke abantu bazajya bo muri senior six cyangwa se barimo basoza amashuri yisumbuye bagomba kuzajya baniga no muri weekend igeti bakagira ibindi bizamini bakosora bakagira ibintu bindi bagira. Umukobwa yaravugaga ati ngiye guhera kwa gatanu saa kumi n'imwe kugera kuwa gatandatu saa kumi n'imwe nta kindi kintu wambwira. Noneho tukagira ikintu cyitwa iki twigaga mu maseri, mu maseri kumubwira ngo uri umudive ngo ntabwo uzajya kwiga. Mani ibaye skandali ndende byatangiye byaranarangiye bamwirukanye. Aba Adventista ariko niko bimeze. None kuki wowe utagira gutya ngo ubane? Aho yanjye ntabwo nabana kubera yuko ntabwo jewe like ndanariza nkareba ikintu kiri ariko actually bijyanira nawe n'urwego wenda umuntu aba agenda ageraho no gusobanukirwa kuko burya ntabwo Imana tuyizera kubw'umunsi, tuyizera kubw'ijambo wenda iba ifitanye natwe cyangwa isezerano. So noneho reka tugaruke ku ruhande rwawe nka Bryce, noneho ukomeza utubwire ukuntu naje kwinjira muri studio. Then nari nkomeza naje guhita nsinda njya kwiga muri Ecole des Sciences Salle de Montfort Nyanza. Noneho biriya bigo by'abapadiri urabizi ukuntu baba bakunda ibintu by'Imana cyane. Niho nahise nanjya kudevelopa impano nari nifitemo, nanjya kujya ndirimba kenshi, nkajya hanze nkaririmba no mu bindi bigo byo hanze, nkagaruka gutyo ndagenda ngetinga more experience mu kubijyanye na stage preparation, kuririmba bisanzwe. Noneho nza guhura n'abantu bari bakuriye club ya IRDP, abo bitaga Abdul n'undi bitaga Obio, nibo bantu bahita batangira kunyereka bavuga ati turabona ko ushobora kuba wavamo future artist. Tangira kunyereka bavuga ati ushobora kwandika indirimbo muri ubu buryo ukazagera mu myaka itaha umeze neza. Then ntangira kugenda mbigerageza ubwo nasoje sina 6, umwe muri bo witwaga Obio arambwiye ati ngwino tugerageze studio turebe ko twashyanze indirimbo ya mbere. Nari narayisoza ndumva ahubwo hari hasigaye igihembwe kimwe kujya dusoze, tujyagenda tujya i Nyamirambo ni Kimisagara dukora indirimbo ya mbere yitwaga Nkwemeze na izi dafte sound ya fresh ariko ku muntu umunyeshuri nkanje wigaga secondaire kwiga icyo gihe ku myaka yacu dufite indirimbo ndabwo ari ibintu birenze. Iyo niyo ndirimbo ya mbere nakoze, ntabwo nari mfite amafaranga home nago babyumvaga urumva, ariko uwo mujama kubera ko yankundaga cyane aravuga ati nari binjye amafaranga nza kwishyura studio ariko tugende dukore indirimbo irangire. This guy she's a romantic, this guy she's a romantic, she loves me most in the zero kwamba, hey yes in the zero kwamba, she gonna make me great. Noneho professionally uyu munsi ufite indirimbo zingahe so far? Maze kugira indirimbo eshanu audio ebyiri nahereyeho n'izindi ndirimbo eshatu ziri hanze kugeza ubu. Yego, tutari twagaruka ku ndirimbo washyize hanze, dufata mu ndirimbo zawe burya byange bikundi hari indirimbo ihora igaruka muri mind yawe ubanza turirimbiraho akantu gatoya. Arije buri amahitamo. Reka twikubitire ya ndirimbo ejo bundi yemeje abantu muri iwacu na muzika gukora byo tuyikubyinjije. Ha crazy. This guy, she's a romantic. This guy, she's a romantic. She loves more, sinezegu kwama. Yeah,
sineze gukwama. She gonna make me crazy. She gonna make me crazy no kuri. She gonna make me crazy te petito. She gonna make me crazy. Yeah. Yeah, big time, man, yeah. Bro. Hey, that's it. Ndashaka ko tuzakuza gusoreza kuri iyi ndirimbo bamaze gushyira hanze dusha. Ariko noneho mbere yuko tuyigeraho hari ibirori n'ibitaramo wagiye ujyamo. Ugiye utaramamo n'abantu bakomeye nibihe. Ibitaramo navuga bikomeye maze kujyamo ni ibitaramo bibiri, ni icya Marina n'iki ngiki cya Iwacu Muzika. Gukorana na Marina byari bimeze bite? Sari ikiganiro mwigeze mugirana? Ntago nari mfite iyo chance yo kuba namufatisha. Yego. Ariko twahore ku rubyiniro. Hari hagana hehe ryari? Igitaramo cyari cyabereye muri Nyagatare, kiba muri Kaminuza y'u Rwanda. Hari harimo abatipe bashinzwe gutegura ibitaramo, baramutumira aza gutyo, like aza ari njye mu artiste bari kwasanga uri strong. Icyo gihe nabwo rero mva kuri stage ahita ajyaho. Ariko kumufatisha na byoroshye. Yego. Reka noneho tujye kuri nuza kuri Bryce. Wize ibintu bijyanye na science muri nuza muri secondaire, akomereza muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare. Guhuza ibintu bijyanye n'amasomo ya engineering ukayahuza noneho n'umuziki, ni ibintu bikoroheye ku rugero rungana iki kugira ngo tunabwire na baba ari umuntu wawe bari hariya bamenya ko ka experience ku buryo bashobora babihuza? Ukuntu biba bimeze buriya ikintu cyitwa tala itandukanye kure cyane n'ukuntu n'ibijyanye no kuvuga ngo urashyiramo ingufu cyane ubisunike. Numva ngo niba ufite tala igutuma ahubwo uruhuka mu mutwe mu gihe wabaye board na by'amasomo yandi. Rero like iyo twabaga turi kwiga niba ari iyo mibare niba ari izo fizike, naravugaga ni okay, reka njyewe guturuka saa 12 cyangwa saa 11 abari amasaha yo kwiga nige kugeza like saa 3 cyangwa saa 4, after ndahita nibeta nkora ka repetition gatoya ku ndirimbo ndi kwandika, nabyo mbihuze like ndyame hari akantu ku mpande zombi nkoze. Nuko nkuko nabibaraga noneho wa muziki ukamfasha kuruhuka mu mutwe mu gihe neza ibintu byinshi. Yego. Noneho reka tugaruke kuri Bryce. Jean-Louis wagize amahirwe yo gutaramira ibihumbi by'abantu bari bateraniye mu kibuga cya Kaminuza y'u Rwanda, ishami rya Nyagatare. Kujya kubona ukabona ugiye kuri stage uyivuyeho busharagiyeho bahita bakomerezaho na biriya byamamare byose, byaje gute? Noneho wabyakiriye ute? Performance y'abantu bayakiriye bate? Navuga yuko ari ikintu kidasanzwe kuri njyewe. Niyo big stage ya mbere nari mbonye mu buzima. Kubyakira byarangoye nanjye kumva ko ari nje Bryce uri muri performing imbere y'abantu barenga 10,000. Ndavuga ibi ntago bishoboka. Ariko I tried my best. Nari nishimye cyane. Nibwo bwa mbere nari mbonye yuko abantu muri iyi industry bamfitiye icyizere. Niyo motivation ya mbere nari mbonye. Ndavuga ni why not nakora cyane. Nakoze uko nshoboye. Nezeza abantu imbaraga zanjye zose nzishyiramo kabisa. Bro, I was so happy. Yego. Hari amahirwe yigeze ugira se wende yo kuvugana n'umwe muri bari abahanzi bari hariye? Ntago biba byoroshye. Umuntu twe turi kumwe muri vestiaire ni Bushari. Bushari aba ari hariye, umuhungu yifunze afite abahungu hafi aho ngaho bamuri hafi. Kumwinjira ni ibintu bitashoboka. Nshaka no kumubwira ati salama bro, agahita yirebera. Cyangwa akubwira ati fresh bro, ndakitori. Ni ibintu biba bigoye kabisa. Gusa naramurebaga nkavuga ni uko nicaranye n'uyu musani kabisa. Ni ikintu kinejeje. I can get there. Navuga ni okay, it's the first step. Navuga ni next, nzicarana n'undi muntu. Basi se mu bantu bagutumiye muri Iwacu na Muzika, hari uwo basi muri timu we mwaganiriye? Mu bantu banumiye nka East African nka EAP, hari umuntu rero mwaganiriye? Twarahuje cyane, urumva ku bantu bari kuri stage in team ibitegwa niyo twari turi kuganira cyane muri vestiaire. Ubundi se nyiri EAP promos iri nyiri EAP nyiri East African promoters yamutumiye? Head ubi headings ntago ndamumenya. That's it, okay. Na guzi bubu. Bubu na Mushoma Joseph na gumuzi. Ni Mushoma. Na kwa zina kubufu. Oye, kwa kukire bro. Kumgani.
Mushyoma ariko sanswe umuzi. Eh Mushyoma jaza film bro. Namuzi. Yababa. Legend. Nagoruzi. Legend. Nagoruzi ko legend. Ari wenyiri. Ari wenyiri. Nyiri EP. Nyiri East African promoter. So it's okay. I do understand. Sibyo. Gusa ikintu gihari cyo Mushyoma cyangwa se abantu bategura. Bimwe ariko ni Mushyoma, sibyo? Gutegura event yaneza kanatekereza kuba hanze bakorera mu muziki mu ntara by'umwe hariko nubwo uri kugenduza muri Kigali bijyanye no gusoza amasomo niki n'ikintu uvuga ko gifite ubu like gisobanuye iki kuri wa muhanzi none ukorera umuziki ariye hariya kubabona kukubona uri kuri stage ya Iwacu Muzika yateguye na East African Promoters niki noneho ukomoka muri Nyagatare cyangwa uri muri Nyagatare it's a big thing kuri muri mind zabo bahita bumva ko already umwana wacu ari kugenda zamuka baba bumva nabo batewe ishema nawe niba warabibonye abonye ikintu bari banshigikiye cyane rero ni ikintu navuga yuko kiba kiri unbelievable kumwa artist uri munara kuriya tugize amahirwe yo kuba turi kumwe nawe uvugira n'abandi bahanzi bazagenda bende ba performinga cyangwa bari guperforminga muri ubwo buryo nk'ubwo wa performinzemo niki wabwira Mushyoma Joseph utaruzi kari uyobora East African Promoter legend wanje Joseph n'ikintu amubwira imana imuhe umugisha kaisa imana imuhe umugisha kandi mukomereze ibintu bye ibyagure n'ukuri kubona uyu mwadutekerejeho ku artiste mu mudusanze hariya ni ikintu kiba kiri strong twebwe mu mitima yacu byaturenze yego so reka noneho tugane ku ndirimbo wamaze gushyira hanze already izina ni irihe inspiration behind this song nabayikoseho indirimbo nashyize hanze right now ni indirimbo nziza by the way ni indirimbo nziza abantu nibayireba barabona ko ari step nini cyane itandukanye n'izindi ni indirimbo yitwa byemewe nayikoranye na nayikorewe sorry nayikorewe na Tedem niwe producer wayikozeho ne tufatanye no kuyandika indirimbo irangira gutyo mufatanye no kuyandika umaze gukorana na Tedem abandi ba producer umaze gukorana n'abahe na Nox Beat na Danny Beat nundi mu upcoming producer bita Weaver wiso weva so rero turi kugana ku musozo w'ikiganiro kiza twatuma tugira na tukwifuriza amahirwe n'imigisha mu bintu uri gukora muri rusange ariko ntago twagenda utatu akantu gato kuri byemewe kugira ngo abantu bamenye yuko koko yandirimbo bari buze kubona cyangwa bari kubona ari yawe byemewe bamenye ko byemewe owe rugingo ni cumagizaho yeah yeah Uri nk'umwuka mumeka yeah Ufanari pepe wahishuriwe inzozi zanjye yeah Oya windekura winsiga no mawe You deserve to be my wife oh Oye promire na say no I say no To be your lover No fear Baby, no fear, no fear. Why wanje byemewe? Yeah, so thank you very much. Reka ngushimire cyane ako dusoza ukeneye management birumvikana ariko wanabwira n'abantu ibintu uri musoza mo cyangwa sosoje muri kaminuza wize kugira ngo ejo uzabona n'iki kigana bayo gukubita n'akazi biramutse bikunze. Barabizi cyane kabisa. Kugira ngo ukore umuziki no kufita hano kura. Right now nago ndabona ahantu nkura bimfasha gukora umuziki. Sindabona any source of money sindabona any supporters ni hiringa on myself kandi ni hiringa nafite n'igiceri kizana kumuvuga kubera abantu bankunda kubera abantu bakunda kumfasha ugasanga ndimbira n'inzirangira icyo navuga nize agriculture engineering ubwo ni ubuhinzi buteye imbere gukoresha amamashini gutunganya ibishanga land preparation na ni mashini zitunganya like industrial product ariko ziri based in agriculture maintenance and repairing ibyo ngibyo byose hagize any opportunity y'umuntu uri kundeba hano wamfasha akama ayo mahirwe yo kuba nabona aho nkura capital ya makazi kandi nagakora neza
turagushimiye cyane, Imana ikomeze kuhundagazaho imigisha, twizere ko wenda mu gihe tuzongera gusubira uzaba noneho birenze kuba watumiwe muri iwacu na muzika, like wenda nk'umuhanzi utuye muri biriya bice cyangwa se umuhanzi wenda ukirwanaho ukizamuka, ahubwo noneho tukazongera kuganira byange bikundiye hari indi ntambwe umaze gutera. By'umwihariko nshima Inyarwanda muri rusange, yego, nshima uburyo kidahwema kumba hafi, yego bro, Imana ijye guhumugisha big time brother. Namaze igihe kinini cyane nifuza kuba naba ndi kuri izi mikoro za Inyarwanda, yego, ariko online now birabaye, yego, I'm so happy.